Ageze Abo Muvunyi- ni ba bantu iyo yirirwa akegeta Muvunyi ngo ni umukene, ngo ni iki, ko Njye ataramurega. namubwiye yirirwa tukabana agira gute. Bakarenze ngo bigeze gucanira retired. Rikari yabaye igiti, rikari yarumye, yabaye ibuye. Gisimenti. Bakarenzi bashyize ku gikarango retired, arimo kubumva ari mu Ari mu modoka. Uwo muco wo kurega rero aho niho ziri. Ritade naramukarabye. Noneho- Ngeze ku kazi mu gitondo duhura avuye kwa Barore, yavuye kundega. Ko atagomba kurega. Ariko ko yarandeze. Yaramureze. Nabajije Patrick, namenye nabaze niwe wamugira inama yo kujya kundega, namubajije, ambwira ati ntabwo nzi ko yakureze pe, duhura avuyeyo ngo namukarabye, ngo namukarabye kuri YouTube. Yaravuga ngo wankarabye, ngo ubwo wavuze ngo ndi umwanda, ni ibyandegaga. Bakarenze rero ngo bashyize ku gikarango retired, abumva ari mu modoka, umuntu aramuhamagara. Retired ari kumwe n'abandi bantu muri V8, ngo wumvise ngo ibintu bakuvuze, ngo genda umunyamategeko ngo naguhagarare, agenda ubarege. Ibi ngo twabafungisha. Ngo araseka, twabafungisha ibi n'ibi, ibi n'ibi, araseka. Kandi uwo wamuhamagaye nawe yari umuyobozi w'ikipe yindi. Abayobozi b'ikipe yindi. Aramubwira ati: "Sinshobora kujya Kayire wa muntu. Sinshobora kujya." Mbese bwabikoraga ku zenyo. Mu nkiko ngo ndarega abantu. Ngo wansesenguye. Abo ni abantu b'indimi ebyiri. Erega abantu bajya bamenya ko B'indimi ebyiri, arimo Amen. koshya retired. Ibyo dukora twarabyize, tuzi ibigize icyaha. Niyo mpamvu imyaka 18 ishize nta uratureka. Tuzi ibyo tuba tuvuga. N'utarabyize afite iyo experience, azi ngo iki kirazira. Ntitwinjira mu buzima bw'abantu bwite, tuvuga ibyo mu mupira. Niba uri mu ikipe, usesengura imiyoborere yawe. Ntawe uri bugutuke, ntawe uri bukwinjirire mu buzima busanzwe. Ngo bibasiye umuntu, Winjira ngo bamututse. Nta, ibyo ntibibaho. Bakabikomeza ariko. Ibindi ubwo nyine uwo nawe urumva yari afite ibye ashaka gusunika, agenda ze ashaka gusunika, n'uwo mushimisha gusanga ari umubwira nari narababuze. Dore ku buryo wabarega. Na nyuma Ibyo ntibikora. Barege birahita Ntibikora. bifata izindi mbaraga, baragira ubwoba. Ariko ibyo bintu byo koshya abantu, Karenzi wari Bikore. Ibintu bya Rayon bireke. Baramwoshya. Ibintu bya Rayon. Turahita tubwira abantu ko Muri saga zo muri Rayon zigiye turahita kurangira. tubwira abantu ko bafunzwe, ko byacitse. Humure, nyuma ya derby haraba inteko rusange, izi saga zo muri Rayon zirarangira. Mushimire wazavugwa gusa ari muri Rayon se, si umujyanama mukuru, nabyemera batadazavugwa. Kugeza ryari se? Karenzi. Kugeza ryari? Azavugwa nyine igihe Nyine azaba ari umujyanama kugeza Burya ryari? n'abantu igihe azaviramo cyangwa Chris, ni vuba rero. Azavugwa Ni rero vuba, ibyo byo muri kuvuga Rayon. ngo Karenzi, hari n'abantu boshya ntibamenye ko baboshya. Ntiyitekerezeho, bakamupakira amagambo, we agafata ibyo bamubwiye ntashyire mu nyurabwenge. Abo nabo babaho. Hakira amagambo: "Jyewe sinabyemera, jye sinakorerwa ibi." Uribuka Jimmy muri soza kunyataka kuri stade? Aza kukwataka. Narebye kure, yaricaranye na Dani wa AS Kigali. Byanga bikunda hari ibyo Dani yamupakiye. Amubwira Uko muzi. komeza usenge. Komeza usenge. Komeza usenge aba Yaricaranye Canada. na komeza usenge cyane, narabibonye. Kugira ngo ambwire ati Aramubwira ati, "Genda ukubite Kazungu." Niba ntabwo agahararo bahararanye, Ntumugire niba ari inzira iki. n'ibyo bintu. Ariko abafana Ariko bazi yari nk'umuntu we wa hafi. ko twirirwa dukubitwa, baba babizi. Noneho Murisa byanga bikunda ntiyashyize mu nyurabwenge ye. Ibyo Arazamuka. bagupakira ntabwo byose ubyemera. Niba ukuze ugomba gushyira mu bwenge. Nkamushimire rero yatanze velvet. Ari jye namurega, ari jye Umugeri. namukubita. Pam. Hari abantu Yaciye. bateye batya, badashyira mu nyurabwenge ibyo bakubwiye, ngo ibyo bintu koko birashoboka. Se yagukubise agushinja iki? Ntabwo yankubise, nciye bakubita umugeri inyuma sitamureba. Ntabwo yagukubise kandi uvuga ko yagukubise umugeri. Nyine ntabwo ari kwa gukubita. Uvuga ngo ntabwo wababaye. Nyine ntabwo ari ibintu yavuze ngo wenda ngo ndababaye, ndakomeretse, ngize Ntabwo gutya. wababaye. Navuze ngo Ariko naramurebye, mushimire, yabikoze biri seriye. Yes, none se njye nkinana imikino namushimire. Velvet, Yabikoze ubuzima bwahise buhagarara. Bwahise buhagarara aha nijoro. Ngo akabari karafunze. Ubuzima Ashobora bwarahagaze. Ikari ngo Ashobora amacupa. kuba Mushimire atarabikoranye. Ikari ngo yari afite Mbese amacupa. ntabwo yamusitayeho, yamukubise umugeri, bamubwira n'amagambo. Ancuye Oya, inyuma. hari abantu bakora ibyo bintu mu Muri burage. Kazungu, reba. Iyo mikino sinjya Ntabwo ari nyikina. burage, reba. Sinjya nyikina iyo mikino. Umuntu umushote ngo wajya ashanga ibintu uri kuvuga ngo wabisubiramo gutya. Naramurebye, ona mfite metero 186, mushimire mfite 171. Namurebye gutya ahagaze, Pierre arambwira ati: "Umutasi kumira." Barakumira, ariko reka nceceke. Anyways, Ariko nawe reka iterabwoba. mugabo turajya muri Rayon, mureke. Ntabwo turi mu gihe cyo mureke We ntabwo warwana munsi nibyo mubwiye, mushimire amakosa akora. Urumva umuntu ugera ku rwego rwo kutikontorora. Hari abajya bavuga ati, Urumva "N'imbwa ntizikirwana." Nibyo mubwiye, n'imbwa ntizikirwana. Noneho abantu bafite ubwenge Ibaze busa umuntu n'ubwo. ugera ku rwego rwo kutikontorora akata ku muntu wasohotse badafitanye gahunda. Nangabo ariko ngo bagiye hagati. Ngabo bagiye hagati, ibuze ibintu yari akoze igisenyi. Ngabo. Ariko Mushimire- Mushimire we afite Ufite ikibazo ibitekerezo gikomeye cyane byinshi. kabisa. Ngabo yari Gikomeye cyane. Azasigara impapuro gusa. Ibiro ko ari nk'ibyanjye, Ngabo yari kwipimaho. Yari umukande gutya mu kiganza gutya. So ukuntu umushuka. Imbaraga arazifite. Sawa. Mu byimba nurusha abana. Mushimira imyaka y'amavuko. Nta muntu uri mu itangazamakuru ry'imikino warwana na Mushimire ngo amushobore. Mushamirana ibyo ukanda gukanda ewa. Karenzi. Mushimira imyaka y'amavuko cyane. Amashuri yize. No gushamira n'abantu mu ruhame. Akareka. Ibyo akwiye kubikosora. Umuntu w'umugabo umusore boro. Nta busore byihorera. Kandi ubu mwoshya no muteza ibibazo. Reka ajya yaga no kukwandikira muri iyi minsi. Mu kigero cyo kuba umuyobozi b'abantu b'abayobozi mu gihugu. Ntibishoboka. Kumbwira ngo urarwanda ngo uratonganye. Ntabwo ku mashuri ye ntabwo bishoboka afite amakuru yakoze amafaranga. Afite ahantu yirukanwe ntabwo bishoboka ubu ntabwo bikunda. Nanone ari kwiga muri PhD. Anyways, APR aya mutubabarire kabisa. Kazo mureke duhindure ingingo tusoze muri APR tubwire abafana ba APR uko equipe iri kwitegura kuko ejo twari dufite special envoy, twari dufite Nerva yari yagiye Shyorongi. Imyitozo y'ejo yari ifunguye ku itangazamakuru. Urabyumva ari kare ko mwarangaye cyane bite ubuzanye ibintu byamushimiye bikankoroka. Ntabwo ari ubizanye. Ninde ubizanye? Byaje biri. Ntabwo ari ubizanye. Urumva ejo APR yakoze imyitozo irimo iritegura derby. Nerva nabonye yaduhaye report y'ibyabereyeyo kuko yari ahari. Yabanje kugira duta mbaza avuga ati se njye buriya baranyemerera ko njya ku myitozo. Naramubwiye nti ko no SK. Yarambaye abaje ati njye baranyemerera njya mubwiye ngo agiye burya. Narabwiye nti rero nanjye nigeze kujyayo. Sibyo? Narabwiye nti imyitozo ifunguye kuri media nta muntu wagusubiza inyuma. Bashobora kutaguha amakuru ko iyo myitozo ihari ukayamenyera ku bandi. Icyo bakora ni ukutaguha amakuru ko imyitozo ifunguye. Oya byaterwa n'uwari we ibyo ntumubeshye. Oya nta muntu wagusubiza inyuma. Kazungu nawe wajyayo Rikari imyitozo wayijyaho. Nta nduru nshaka mbabarira. Ndageze nyine imyitozo wajyaho keretse icyo wakwima ni amakuru yo kumenya ko imyitozo. N'ubu naguze itike y'30,000 sinzajya nabibabwiye nzajya muri stade Amahoro. Iyo myitozo ndajya kuyireba mu nshaka iki. Nyine ndavuga ugiyeyo nta wagusubiza inyuma. Nshaka iki? Nayihore niba bavuza kwa Jangwani kuza kuri SK ngenda njya mu myitozo Shyorongi kumara. APR ejo yakoze imyitozo Kazungu turecamo twihuta tujye muri Murera. Karenzi ubwahari na Isa ajyayo. Niwe tuzi. Ubwo rero na Nerva wenda yongeyeho tufite babiri. Ariko wowe ntiwibeshye ngo buri wese yajyayo. Ye najyayo. Ni wowe nyine. Nagiyeyo n'ubundi bikomeye. Ariko Sirikari si Kazungu si Karenzi. Njye sinzajya. Nagiyeyo kabona arambaza ngo na hano ujya uhamenya? Ujya uhamenya? Ubwo rero dufite batatu ntacyo bitwaye. Utajyayo mwe nuko mutabishaka ariko mwajya. Nahisa niba atabonetse. No press conference zo ajya niwe uzijya. Match ya Kirese Lorenzo ngo nawe tukongeye ku rutonde rw'abantu bagomba kujya muri press conference za PL. Nyiri hafi nyirimo Hitimana. So APR rero yakoze imyitozo mu by'ukuri nabonyemo utuntu duke tumwe na tumwe nabo bashe kubona ku mashusho nibyo bambwiye abagiyeyo. Mu by'ukuri nkuko mwari mwarabibonye uwitwa Jibril Watara yaragarutse ariko ari gukorera ku ruhande. Ntabwo ari gukorana n'abandi.